byagenze neza kuko twongeye gusoreza kuri ka gasozi keza ni mutumwe mu dusozi tubwira abantu iyo baje muri Tour du Rwanda bakomeza gukurikira ni byiza rero twishimye kuko wabonagaho twagiye duca abantu bishimiye Tour du Rwanda bishimiye ko byibura abanyarwanda barimo guhatana kuri uyu mwaka ugeranyije n'indi myaka twishimye rero ko wagenda kubona ko harimo udusozi dutandukanye nibyo byiza twatangura abantu baze dukomeze tuzamukane tugendane mu rugendo rwo kubaka iby'imari muri services za Kole Bank na hakaritse nsasa yitwa Norvège batazire Norvège kubera amazu meza aya mazu meza rero iyuje muri Kole Bank tukubasha kuba kubaka inzu yawe cyangwa kuhagura inzu kuko harimo abafatanye ikorwa babubaka ayo mazu rero tubashishikariza kugira ngo bakomeze kuza muri Kole Bank tubaha amazu ariko by'umwihariko uyu munsi twasoreje mu mujyi turi kubwira abantu ngo nimuze muri Kole Bank ufite ikigo ubashe gukoresha uburyo bwa internet banking ni uburyo Kole Bank yashyiriyeho abakiriya cyane cyane ibigo kugira ngo babashe gukoresha konti yabo bakoresheje icyo bita murandasi cyangwa se internet banking ni uburyo rero bushobora kuba wakwishyura umuntu umwe cyangwa se itsinda ry'abantu ako kanya bakitaho amafaranga abagezeho nta byabindi byo kuba ngo nakere kwishyura imisoro ibyo ntibikibaho kuko ufite internet bank ya Kole Bank icyo gihe ubikora aho waba uri hose ku isi ibwo ni uburyo tuguha ikindi nuko umuntu ushaka kuvuga ngo arashaka kohereza abana amafaranga ibyo nabyo birakorwa ubwo ni uburyo rero bwiza bwa internet banking ikiza cy'uburyo bwa internet banking bwa Kole Bank ni uburyo bwizewe kandi bufite umutekano kuko tuguha aka device kuko twita one time password aho buri gihe ukugiye kwinjiramo ubasha kubona amakuru yawe cyangwa se ukinjira muri konti yawe ukabakora byinshi rero nibaze ikiza cya internet banking nanone narenzaho nuko byoroshya ibyakozwe nuko bangiye wakoze ibintu birabibika ku buryo nta mwanya wo kongera kubona umuntu afata umwanya ngagiye gusubira n'ibyakozwe ibyo rero ni bimwe mu byanyi na internet banking ariko twageze hano wabonye abana bahari ababyeyi bahari twabashyiriye umwaka ushize uburyo bijyanye na school gear ni uburyo bwo kwishyura amafaranga y'ishuri ibigo byose bikorana na Kole Bank tubuho ubu buryo bwo bashobora kwishyura amafaranga y'ishuri aho umwana ahabwa code akajya ku ishami rya Kole Bank akishyura Minerval iyo Minerval igeze kuri ya konti ikigo kitakibona amakuru si ibyo gusa ushobora no kuba utagiye ku ishami rya Kole Bank ushobora kubikora ku agent cyangwa se ugakoresha uburyo bwa murandasi nabwo cyangwa se uburyo bwa mobile money nabwo biremewe gushishikariza abantu rero ntabwo bikigezweho kubona umubyeyi ajya ku ishuri akavuga ati yitwaje borde ako kanya iyo maze kwishyura mu ishami rya Kole Bank amakuru agera kuri cya kigo cyagiye cy'abantu abakountanti babya bigo bafataga bareba uyishyiye ugize ugera ugasanga sisiteme twabahaye ya school gear irabafasha kugira ngo amakuru bahite bayabonye ako kanya.